Twongeye tubahaye ikaze bakunzi b'Imana Media, tugiye gusubukura ya nkuru yacu y'umukunzi wacu watwandikiye, inkuru y'umwana witwa Uwase, umwana utagira se. Aho twagarukiye ku nkuru y'Uwase, umwana utagira se. Cyangwa n'ubundi byarabaye ko basore b'ikigihe se musigaye mwarabigize akazi, ubwo habura umukobwa waba warateye inda, nako abagabo bose pe, nanjye ngo abasore, reka ibyo sinabikora. Niko mwese muvuga, niko byakugendekeye se. Nyuma yo kwimyoza yamaze amasegonda nk'atanu atavuga nta kintu akora, wagira ngo yabaye robo. Yesu atakara mu bitekerezo, mu mwobo ubona ko utarangira. Nyuma y'amasegonda make yaragarutse, ariko asa n'uvuye mu nzozi mbi. Wenda ubwo nabyaranye n'igiti, cyangwa wa mugani wawe ndi na Bikira Mariya, none si nibo mwabyaranye yarakwihakanye, kuki umwana wa mwisoze? Nuko ntasagira ngo ntasagira. Yarahigimye, kandi mu Kinyarwanda avuga ko nuhigimye abavuzi. Ikiganiro yahise agihinira aho, umutima we wose awumenera mu kumesa. Reka dusubukure inkuru yacu noneho bakunzi bacu. Ese uriya mwana yamubyaranye nande? Kuki se ubundi yamwisoze? Niba utarabashe kuyikurikira, kanda kuri video ibanziriza iyi ngiyi, ubanze ukurikira inkuru yose. None se uriya mwana ni uwande? Kuki yamwisoze? Ariko se koko ntasagira? Twakomeje. Nyuma y'akanya, Uwase yatangiye kurira, dore ko byari bigeze nko mu masaa tanu hafi saa sita. Yafashe akaruhuko aza kureba Uwase wari utangiye kurira. Yaciye akabugi iruhande rwe, atangira kongera kumukinisha amubaza niba ashonje. Sheri, urashonje? Pole, mama yarari gukorera amafaranga afura imyenda, ndagukunda. Yafunguye agasakoshi ka guci gashaje yari yazanye, wabonaga ko gahenze ariko ataba yarakiguriye, ugahita wanzura ko yaba yaragatoraguye nko mu kimoteri cy'abakire. Akuramo akabido k'ilitiro gasanzwe kano gacururizwamo amavuta, yongeye gukura mu gasakoshi akuramo agakombe gato kameze nka bibero y'umwana ariko ko kadafite umufuniko. Yasutse imbiri muri ako kabido, burana igikoma cy'amasaka y'umutuku, atangira guha Uwase ku gikoma. Uwase atangira kukinywa yishimye, aseka, bahuza urugwiro. Yamaze guha umwana igikoma asubira mu kazi ke, arinda agasoza tutongeye kuvugana, ndamwishyura aragenda. Haciye iminsi, haciye indi, ivamo ibyumweru, ibyumweru byuzuye ukwezi, imyenda iragenda ibikirundo pe. Sinongeye kumubona ngo nongere muhe akazi. Mbonye ko nongeye kumubona, ntangira kwivanamo ubunebwe, ntangira kugenda ndamesa kamwe kamwe ako nzambara ejo nkagenda nyigabanya. Ukwezi kwavuyemo atandatu ntongeye kumubona, atandatu ava mu mwaka bigeraho, ndetse nibagirwa ko nigeze no kumumenya. Umunsi umwe naje kuba ndi gutembera ku muhanda mu masaha y'ijoro, nyura hafi y'ahantu hari hari akabari, mba mbonye umuntu usa nawe. Nabanje gushishoza kuko uretse igihe kinini cyari gishize ntamubona, nta nubwo nari kumenya ko ari we. Yari yambaye utwenda tugufi cyane, akajipo n'agapira k'agasengeri mugaragaza umukondo, kandi hari mu mbeho y'ijoro cyane, ariko nabonaga nta kibazo cy'imbeho rwose afite. Naramubonye ntangira gushishoza. Mu gihe nshishoza yahise ambona, ahita aza yihuta abanguyemo, nanjye mbona yamenye, ariko nkabona biratangaje ukuntu ndi kumubona asa. Bite se wana? Niko nahisemo baza. Ni sawa shusho? Ah, ewan, ubanza ari wowe nari ntegereje kabisa. Umeze se be? Akivuga aya magambo nahise nkubitwa n'umwuka ntatekerezaga, umwuka w'itabi n'inzoga bivanze. Amakuru se ko twaburanye, wahise ujya he? Niko namubajije. Amakuru ni meza sheri, sha ndahari nyamara, ahubwo ni uko utanshatse, naho ubundi njye rwose ndahari wese. Mbwira ahubwo sheri, tujye hese.
akimbwira uko byarancanze nibaza nibwo ndi kubwira ari wowe uri kunsubiza nahise numva kuko ndi kubona muzi atari bwo buryo we yamenyemo ariko nange nahise nangira kumushidikanyaho kuko yasaga rwose nuko namuherukaga byari bitandukanye cyane yego nubundi yari yagifitiye akabiri gato ariko ubwo yasaga nk'uyongereye ibiro iyongereye ibiro ho gatoya natwa tugufatwa mu maso twahe tumaze kugenda ikindi kandi ubu yari afite imisatsi kwa mu mugongo pe arabagirana mu gihembere yahoranaga udusatsi tubi tw'utujwiri twatukuye kubera mu buryo bugaragara wenda kubera imibereho mibi mpita mubaza amakuru yawe wase mubwiye gutyo yahise asubiza igihimba inyuma asa n'unyitegereza neza wase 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 si umuntu utera nahise mbona atangiye kurakara niba atari ukubabara kuko sinabashije kumenya uko ntandukanye aya marangamutima yombi niko urinde wumbaza wase ntabwo nyibuka se wa musore wo muri cya gipangu wajya guza kumesera yarebye mu kirere asa n'uri kugerageza kwibuka ari nako isura y'imanuka igana mu gahinda ndabyibutse nahise mbona asa n'ubaye undi asa n'ugize isoni ahari zo kubona umuntu umuzi amubonye mu byarimo none se wahise ujya he sha nibirebire uwase se bitebye ubu ntiyakuze yahise ngo amatangira kundirira mu gituza ku muhanda uriho abantu ryaguye mu ijoro natangiye kwibaza uburyo nifata mbonye umuntu nanyegamye mu gituza arimo kurira umukobwa wambaye gutyo unuka inzoga n'itabi umuhungu nkanjye w'umusirimu karitsiye yose izi wose yarapfuye wose yarapfuye yabivuze ari mu marira ku buryo ntabanje kubyumva ariko nyuma nahise numva ibyo avuze kuko intero irimo uwase n'igihekane pfa nta kindi yabivuga cyane cyane ko icyo gihekane bigoye kucyumva mu yindi jambo mu kanya nka kugombya twumvisha urusaku yahise anyiyaka sinamenya harengeye nahise nibaza ikibaye aho mu gihe nyibyibaza nahise mbona n'abandi bakobwa bari bari hafi aho bari kwiruka bari bambaye nka we abandi bambaye ubusa abandi bambaye utumacukopa abandi bambaye udusengere gusa nanjye nahise nshaka kwiruka nkeka ko hari ukuntu bigenze cyangwa nkeka ko ariko bimeze buri muntu wese agomba kwiruka ariko ndebye mbona abantu bose ntibari kwiruka uretse abakobwa benshi bari bari aho ngaho kandi bambaye ubusa numvise bindenze nabaye nkugarura ubwenge ari uko mbonye imodoka y'abashinzwe umutekano ingeze hafi naho niyo yari abonye kimwe n'abandi kuko muri icyo gihe cyose nari naramubuze yari asigaye akora umwuga wo kwicuruza narababaye ntaha numvise yanyizingiyeho pe ndamushakisha ndazenguruka ngo ndebe ko nongera kumubona mbwire neza uko wase yapfuye ndamubura bihagije nagumye aho nk'isaha yose ngo ndebe ko ari bugaruke ariko kubera ko abashinzwe umutekano bari bari gufata izo ndaya reka bari ko mbyita buriya ntiyongeye kugaruka nibajije ukuntu yarangiriye mu buraya nibaza impamvu nibura atakomeje gufura uwasese mama yishwe n'iki nitwa Irabizi Viviane reka duhinire ahangaha inkuru y'umukobwa witwa nako ntazinagira inkuru y'uwase umwana utagira se nitwa Viviane Irabizi niba utarakora subscribe kana kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imana Media izajya iba yaguteguriye ndagusabye ngo ukande kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu byiza Imana Media izajya iba yabateguriye niba ufite icyifuzo igitekerezo inkuru nshyashya inyunganizi ubujyanama ubuhamya ushaka kuduhereza twandikire muri comment tuzagusubiza ndabashimiye cyane naho ubutaha tuzasubukura iyi nkuru musigare neza amahoro y'Imana n'abane namwe.